Umugoroba mwiza cyangwa se ijoro ryiza kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira, turi ku itariki enye z'ukwezi kwa munani, akaba ari ku munsi wa kabiri w'icyumweru, aho tugarutse n'amakuru mashya agezweho mu buryo bukomeye cyane. Ku rugamba ibintu byahinduye isura, ingabo z'u Burundi zikomeje kwisuka mu mujyi wa Baraka na Uvira. Ubu tuvugana, iyi nkuru turayizanye igaragaza ko ingabo z'u Burundi zamaze kuba zaba nyinshi, cyangwa se uyu munsi ku manywa hiriwe amakamyo atunda abasirikare benshi. Ese baje guhindura iki ku rugamba? Aba basirikare ni bantu ki? Ndaje mbikubwira muri iki kiganiro musobanurire ese ni bantu ki. Si ibyo gusa kandi dufite n'andi makuru agaragaza cyangwa se inkuru nziza ku Rwanda. Ni ishema kandi ku Rwanda, ni inkuru ivuga ko u Rwanda rwasinyanye amasezerano na EU y'amafaranga y'u Rwanda miliyari 67. Ese aya mafaranga aje gukora iki? Noneho Gisegeta ajya he? Noneho Kayikwamba amarira ye kapfuye ubusa biragenda bite? Dore ko bakomeje kurira basaba ko u Rwanda rwashyirwa mu kato, ndetse kandi imiryango ikomeye n'ibihugu bikomeye bitazongera guha u Rwanda amafaranga yaba y'inkunga cyangwa y'inguzanyo. Niko bagumye basaba, ndetse kandi mu ntangiriro byabaye nkaho bumviswe, ariko ubu tuvugana ndaje ngusobanurire iby'aya makuru, kandi ni amakuru meza ku banyarwanda aho bari hose, waba uri hanze waba uri mu gihugu. Ni inkuru utagomba gucikwa uko byagenda kose. Uraje ubisobanukirwe n'ubundi muri iki kiganiro cyo muri ijoro cyangwa se kuri uyu mugoroba mu buryo bukomeye cyane. Njyewe nitwa Baraka. Nyemerera niba utari wakanze like kuri iki kiganiro, uyikande. Ni ibintu byoroshye cyane kandi biradufasha, biratuma ibintu birushaho kugenda neza. Naga kumwe like ibimeze gutya, bifite akantu kareba hejuru. Ikindi, reba gato munsi y'ikiganiro urebe ko wakoze subscribe. Usanga utarayikoze umenye ko warebaga amakuru yarangiye, kugira ngo uzajye ureba rero amakuru agezweho. Kora subscribe uhita ufungura n'akazogera. Njyewe nitwa Baraka, tuzajya turushaho kubana mu biganiro bitandukanye. Munyemerere mbere gato yuko tujya kuri iyi nkuru y'u Rwanda rwasinye aya masezerano na EU, yuko u Rwanda rwakiriye cyangwa se rwemerewe cyangwa se rwasinyiwe amafaranga angana na miliyari 67. Mbere gato yuko tujya kuri iyi nkuru, munyemerere tuhere ku iyi nkuru uvuga ko u Burundi bukomeje kuzana abasirikare benshi mu rugamba bifashishije amakamyo ndetse n'amato. Ese ibi bintu biri kwerekera hehe? Hari impamvu ebyiri u Burundi bugomba kuzana abasirikare kuri side y'u Burundi. Ubwo turi kuri side y'u Burundi, hari impamvu ebyiri Burundi bugomba kuzana abasirikare. Impamvu ya mbere, Red Tabara iherutse kwidekarara binyuze kuri wa mukobwa niba ari Pamela, wavuze ko we ubwo yaturutse muri Canada. Mu kiganiro cyabanje nari ndababwira ni nyamara nubwo uyu mukobwa yigaragaje si we wenyine, kandi Red Tabara ni kigaragaza, ni ikimenyetso gifatika cyerekana ko Red Tabara igihari kandi ifite umugambi wo gushoza intambara gutera u Burundi. Iyo ni impamvu ya mbere, Burundi bugomba kuzana abasirikare. Bukwiye kuzana abasirikare kugira ngo bahangane na Red Tabara. Birashoboka ko wenda batazi n'ahiri cyangwa se ahiri batari bo bari kuhagenzura, bikaba byanabagora kugera kuri iyo Red Tabara ngo bayirase. Icyo ni kimwe. Ikindi, ingabo z'u Burundi zaratsinzwe. Mu kiganiro cyabanje nahoze nkubwira ko bahunze bari Baraka, Karemi no mu bindi bice bitandukanye, abandi bagiye Uvira, ndetse kandi banakutse umutima. Mu kiganiro cyabanje nakubwiye ko bakomeje kugaragaza ibimenyetso by'uko badashaka kujya mu rugamba, bari gutinya drone n'ibindi bitandukanye. Ariko ikintu gikomeye ndashimiye yakoze, ari nacyo kigiye gusobanukirwa muri iki kiganiro, bisa naho ari ukubagambanira. Bari ko mvuga, abatinye urugamba batinye ko hari drone za M23 za CH4 ingabo z'u Burundi cyangwa se abo bafatanyije bose batari kubasha kuneutraliza, gushyira hasi cyangwa se kuganza. Ibyo birarangira, nabo ngabo nyine bari kwanga kujya mu rugamba, nicyo bari kwitwaza kandi kiranafatika. Ntabwo wajya kurwanisha imbunda drone iri hejuru yawe kandi abo mufatanyije batabasha kuyishyira hasi. Ntabwo ubwo n'ubwiyahuzi, nta nubwo byagera ku ntego. Nkuko nababwiye mu kiganiro, iyo drone yanabarasira mu nzira. Ari na mpamvu nibajije, ese kuki aya makamyo apakiye ingabo z'u Burundi n'aya mato aturutse mu kiyaga Tanganyika, intare za Saramunge zitayarasiye mu nzira? Icyo kibazo nibajije, ariko ndaza kubigarukaho n'ubundi muri iki kiganiro. Reka mbanze nkubwire, izi ngabo, amakuru y'ingenzi agaragaza ko imirongo migari y'ingabo yagaragaye ku butaka bwa Uvira, bari mu makamyo, abandi bagaca mu kiyaga Tanganyika. Noneho abaciye mu kiyaga Tanganyika ni amato abiri manini n'andi abiri ajya aringaniye. Ntabwo navuga ko ari matoya cyangwa se ari manini, ariko yose amwe manini ya mbere ubona ko ari amato ya gisivile, nkuko amafoto ari kungeraho.
ariko anapakiye abasirikare benshi cyane basanzwe. Hanyuma y'amato abiri aringaniye yo apakiye abasirikare b'utugofero dutukura ba special force, bashinzwe guhana. Special force ni bamwe bashinzwe guhana, niba nibuka neza abashinzwe guhana babita military police. Yego, military police, abashinzwe guhana abatinya urugamba, abagambanyi, byose nyine abashinzwe guhana nabo baje muri aya mato. Nabo navuga ko bafite akazi katoroshye, kubera ko barajya bahatira umuntu kujya ku rugamba kandi atabishaka. Abashinzwe guhana bitwa military police nyine y'igisirikare cy'u Burundi FDNB. Duhereye kuri aya mato manini, kuko ngo abasirikare bazanywe mu rugamba ntibari barusanzwemo, ariko aya mato abiri manini yerekeje ahitwa Baraka, yerekeje muri wa mujyi twitiranwa, niho yerekeje. Bagiye gusanga abandi basirikare bamwe batinye kujya, ubundi uyu munsi bari kujya ku rugamba, ariko babitinye. Ubu tuvugana muri uyu mugoroba cyangwa se muri iri joro, niho hari kuvugwa n'amakuru yuko bongerewe abandi basirikare bashya badafite nyine batari basanzwe muri uru rugamba. Ubushize Urundi bwakoze ibintu nk'ibi, bwohereza abasirikare bakigera ku cyambo, bavuye ku cyambo cya Rumonge bageze hafi na Uvira, bahita baraswa, drone nyine irasa hafi yabo. Nta makuru agaragaza ko bapfuye ari benshi, ariko icyo gihe bahise babasubizayo. Icyo gihe hari haje special force imwe navuze mu kanya, b'abasirikare bambaye bikwije bafite ama night vision, nibo bahise ako kanya baharaye rimwe, ntibarwanye, bahise basubirayo. Sinzi impamvu bahise basubirayo, ariko ikiriho nuko bere kuri abasirikare baje mu makamyo muri Uvira, amakuru ari kutubwira ko abaturage bababonye bururuka amakamyo bajya mu birindiro bitandukanye. Ibyo abangaba birashoboka ko baje kurinda, guprotectinga cyangwa se kurinda, gukikira, gukumira ko M23 yafata uyu mujyi wa Uvira ufatwa nk'imbone za Bujumbura. Uramutse ufashwe Bujumbura, M23 yabifite mu biganza. Niyo mpamvu hari icyiciro kimwe cy'abasirikare baturutse mu Burundi bakaza hano mu mujyi wa Uvira. Maze kubwira n'impamvu y'amata abiri manini yarimo n'abasirikare benshi cyane tutabashije kumenya umubare, nayo yerekeje Baraka. Ariko nyine impamvu birumvikana no kugira ngo babandi bahabutse nibanga byanyabyo bakananirana, abangaba batahabutse, batatinye drone, batagize ute, baze guhita bajya ku rugamba. Ari nabwo nkubwira amakosa abiri Ndayishimiye yakoze muri iyi gahunda. Ikindi, abo ngabo baje guhana bitwa military police y'igisirikare, abo baje guhana bafite akazi katoroshye nkuko bazi kubigarukaho, ariko nkubwira amakosa abiri Ndayishimiye akoze gufata iki cyemezo. Ikosa rya mbere, yohereje abasirikare batari baratinya urugamba, batahabutse kubera drone, abohereza mu birindiro bimwe, abavanga n'abandi batinye. Ni ukuvuga ngo abasirikare aho bageze barimo baraganira, kubera iki mwahunze, bimeze bite, bari guhana amakuru. Uri abasirikare kuntu bajya bahishwa amakuru n'ibikundi bimwe na bimwe, kimwe kikamenya amakuru, abayobozi bagategeka ko aya makuru adakwirakwira mu mutwe wose w'igisirikare. Ibyo ni ikosa rya mbere. Barimo barahana amakuru, baravuga ati drone zirabamara, nta kintu muri bukore, muri iratanga muzi gusimbuka umuriro no kugendera ku mugozi. Ibyo ntago mubikora munsi ya drone ziri hejuru yanyu. Kandi FARDC, abacancuro, ingabo z'u Burundi nabwo ziri kubasha guhanura izo drone za CH4, niko bari kubabwira. Bivuze ngo wa mutima w'ubwoba abasirikare bari basanzwe barakana babwiye mu kiganiro cyabanje, bari kuburemamo aba basirikare bandi bashya baje, barimo barabubacengezamo. Ibyo ni ikosa rya mbere, it's big mistake, ni ikosa rikomeye cyane Ndayishimiye akoze mu kubavanga. Ubundi yari kubashyira ukwabo, akanababuza gukominikana n'abandi batinye urugamba, icyo cyari kumufasha. Ariko kuva yabavanze yabajyanye Baraka nabo ni ibibazo bikomeye cyane. Urumva ko urugamba rushobora gutangira mw'iri joro cyangwa se ku munsi w'ejo, ntawamenya, nyuma y'uko wenda bahabwa amabwiriza. Ariko icyo nzi cyo nabo baraza kujyana akantu k'ubwoba. Icyo ni kimwe cy'ikosa yenda Ndayishimiye akoze. Ikosa rya kabiri ni ugufata abasirikare batinya urugamba akohereza military police yo kubahatiriza urugamba. Ni ukuvuga ngo military police yo ikikora n'iki, ntabwo ije ku rugamba, ahubwo ije guhana abatinya urugamba. Ni ukuvuga ngo umusirikare araza kuba ari mu byago bibiri, ashobora kuraswa na adui cyangwa se akaraswa na military police. Kubera iki? Arajya ku mirongo y'urugamba kuri front line, narangiza imbere hari adui,
wiwe cyangwa se hari M23 na twirwaneho, ibyo nibirangira ajye kurwana n'uwo M23 na twirwaneho, hanyuma icyitwa military police imuzi inyuma, nahindukira abone military police imuri inyuma, narangiza agira ubwoba, amahitamo araza kuba araye kuraswa na military police yatinya urugamba, cyangwa se agakomeza imbere akaraswa na M23 na twirwaneho. Kimwe muri ibyo niyo mahitamo aza kuba asigaranye. Ibyo biramushyiraho pressure ku buryo biza kumugora kugutsinda urugamba. Iyi military police ubundi hari ibintu bibiri yagombaga gukora, ndayishimiye kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Icya mbere, abasirikare ari kubashira abaje vuba ari kubacisha ukwabo, bakazanatera banyuze mu nzira yabo, niba basanzwe wenda bari gutinya kunyura mu majyepfo ya Minembwe, wakazaturuka mu burengerazuba bwa Minembwe agatera akoresheje abasirikare batari batinya urugamba, bakazaha ramforo abandi basirikare bamwe bari batinya urugamba bafite inshingano yo guturuka mu majyepfo ya Minembwe. Icyo kintu yari gukora kizima. Ikindi, iyi military police yari kuyihorera akaba yiretse, kubera ko gukangisha umuntu ibihano ngo uramwica ngo uragira ute, biratuma ajya ku rugamba by'ubwiyahuzi by'amabura kindi atari kubera umutima afitiye igihugu. Ahubwo ikintu yari gukora yari kohereza abafasha myumvire mu bya gisirikare, akavuga ati nubwo mufite ubwoba mwatinya urugamba, mukwiye gutinyuka kuko nta kundi byagenda, muranga imiryango yanyu izaterwa bazayimara. Bakabaha message bakabwira ngo mukore ibishoboka byose mubashe kurinda imiryango yanyu muyirindiye hano muri Kongo, nimurwane na M23 itazagera mu gihugu cyacu ikatumaraho abana, ikatumaraho abagore bacu bose ikabamara. Yari kohereza abafasha myumvire mu bya gisirikare bakaza guhugura no gutinyura aba banyabwoba bahabutse kubera gutinya drone. Ikindi cya gatatu, nubwo ntari nabivuze ko ari bitatu, yari gukora, yari kuvugana na Gisegeti bagashaka abacancuro cyangwa se ikindi kintu cyari gutuma babasha kunetraliza zira drone za CH4. Ariko nkibaza kuki M23 yo ubwo FARDC yari zifite, M23 itazifite, kuki yo itatinyaga? Igisubizo nuko yari izi ikirwanira kandi ntandi mahitamo yari ahari. Niba ari cyo gisubizo M23 yifashishije rero, ndayishimiye akaba yakifashisha akabwira abasirikare ko ntandi mahitamo ahari, bagomba guhangana n'izo drone kandi bagaca mu nzira zitandukanye kugira ngo bagore drone. Kuba ura drone biyorohera iyo myegeranyije hamwe, kumwe muri mu ikamyo mwagiye mubibona, karibwo drone zagiye zirasa abasirikare benshi barundiye hamwe muri mu birindiro, muri guhabwa amabwiriza, drone ikabakubita imbone, igahita hagaruka indi ije kubamara, akaza drone kamikazi y'ubwiyahuzi cyangwa se CH4 ikabasukaho umuriro. Ikintu cyo yari gukora yari kubabwira nyine, akabaha message akabatinyura bakajya ku rugamba, nabo yohereje nabo bagaca ikindi cyerekezo kugira ngo bataza gusigana ikintu cy'ubwoba, umwe hagisiga undi. Yego, nayo makosa rero yakoze, ndayishimiye. Ikindi, tugarutse nanone kuri Red Tabara, birashoboka ko Red Tabara ibaye iri mu bice FARDC igenzura, byabyoroheye ingabo z'Urundi kuyirasa. N'ubu tuba twumva amakuru y'uko ingabo z'Urundi zaba ziri kurasa Red Tabara, bisobanuye ko ibice Red Tabara irimo sinzi niba bigenzurwa na FARDC cyangwa se na M23. Wasanga ari nayo iri kubigenzura, iyo Red Tabara ifite imisozi runaka iri strategique iri migenzura. None ikavuga iti nibwo twakora video twerekana ko duhari kandi twiteguye gutera Burundi bidatinze, ntabwo bazazamuka imisozi turi hejuru yabo, tuzabamara. Red Tabara ishobora kuba yakoze iyi strategy yo gukoresha uriya mukobwa ngo ni Pamela, agaragaza ko ari mu rugamba kimwe n'abandi basaza be, kugira ngo ingabo z'u Burundi niba ziri hafi ahangaho zite ziyahura, zivuge ati Red Tabara itadusanga i Burundi, hanyuma zizamuke zijye mu birindiro bya Red Tabara kurasa Red Tabara. Red Tabara ishobora kuba yakoze iyi video yamaze kwitegura, ivuga ngo nabo bari kuri ubu butaka bwa Kivu y'Amajyepfo aribwo natwe turiho, nibazamuka turabamarira hano muri Kongo, bajye baguma babeshya ngo ni M23 yabamaze. Nitumara kubamara bari muri Kongo, bizatwohera mu kujya i Burundi, abo twari kurwana nabo mu Burundi turwanira ku butaka bwacu, hapfa abavandimwe bacu, ababyeyi bacu babimpunzi. Uyu mukobwa ngo ni Pamela, nyina wiwe nawe ari mu gihugu cy'u Burundi, ku butaka bw'u Burundi, ngaherutse no gusoza amashuri akomeye cyane, ndetse yanditse n'ibitabo. Birumvikana bashobora kuvuga bati mureke intambara tuyisoreze muri Kongo, tubatumize baze tubiyenzeho, baze dukoresheje diplomasi cyangwa se
amavideo tubereka ko tugiye kubarasa kandi bidatinze, hanyuma bahite batwiyahuraho tubamarire hano muri Congo, hanyuma bazitwaza ngo bishwe na M23. Nitumara kubona tumaze kubasenzegaza bariko mbyita, tuzahita twinjira Burundi nta nkomyi, kubera ko abari kudukomakoma mu nkokora tuzaba twabamariye muri iyi misozi ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo tumazemo imyaka irenga 11 twitorezamo, kuko bagiye 2015 nabwo baremwe muri Leta Itabara, nibwo yaremwe n'ubundi uburyo bumwe cyangwa se ubundi. Ngayo nguko rero amakuru kuvuga ku ngabo z'u Burundi ugomba bwiye deployment, kandi ndizera ko mbasobanuriye ko iyo ngingo munyuzwe. Hari umuntu wanyandikiye arambwira ngo njya avuga ikintu ingingo sinyirangize, ariko ndizera ko udasobanukiye yanyandikira muri comment nkazabikomoza mu kiganiro gikurikira, kuko ejo mu gitondo nabwo dufite ikiganiro tuzaganiramo amakuru nyine azabagezweho y'ibintu biza kubera mw'iri joro. Si ibyo gusa kandi nababwiye mu ntangiriro n'ubundi ko hari n'andi makuru ari kuvuga ko u Rwanda rwasinye amasezerano na EU cyangwa se umuryango w'Uburayi bwunze ubumwe. Ni amasezerano yemerera cyangwa se aha u Rwanda miliyari 37 z'amanyarwanda, akaba miliyoni 40 z'amayero. Ayo mafaranga aje gukora iki? Mbere gato ko nkubwira icyo amafaranga aje gukora ku Rwanda kandi ari inkuru nziza ku banyarwanda, kabanze nkwibutse ko Gisegeti wahoze arira, uwo bita Therese Kayikwamba, we yaraneneraga amarira agashoka, akavuga ati u Rwanda rwaraduteye, ni mu rufatira ibihano, ni mu ubucuruzi bwa ibyo bagicuruza hanze icyayi n'ikawa ni mureke kubigura, mu y'agaciro y'u Rwanda ni muyagure. Ati kubera ko bayakura muri iki gihugu cyacu cya Congo. Cyane cyane Kayikwamba niwe wazengurutse mu bihugu byo muri EU cyangwa se mu Burayi bwunze ubumwe. Gisegeti nawe agaca impande zose bakajya gusabira ibihano u Rwanda. Byanyabyo ngira ngo bigitangira mwarabyumvaga ibihano ku Rwanda, abayobozi b'u Rwanda bamwe bafatiye ibihano, abayobozi bamwe ba RDF bafatiye ibihano, u Rwanda muri rusange rufatiwe ibihano. Ibyo bintu ngira ngo mwarabyumvise, ntabwo ari inkuru mpimbano. Ikiriho ni iki? Niba u Rwanda rwasinye aya masezerano na EU, nicyerekana ko ya marira ya Kayikwamba yataye agaciro, amarira ya Gisegeti yataye agaciro, nta kintu akiri kuvuga ku Burayi, ahubwo bari kureba aho inyungu ziri. Ari nabwo mbere gato ko nkubwira icyo EU izunguka iki, ndaje nkubwira icyo EU izunguka, ariko reka mbanze nkubwire iby'aya masezerano. Ni kuvuga ngo aya mafaranga u Rwanda rwemerewe cyangwa se rwahawe angana na miliyari 67 z'amanyarwanda, akaba miliyoni 40 z'amayero. Aya mafaranga agamije guteza imbere ubuhinzi, guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, ari nayo igira ingaruka n'ubundi ku buhinzi. Ndetse ibi ngibi nubwo byabaye bifite ikintu bisobanuye kinini muri diplomasi. Ari nkubwiye Kayikwamba na Gisegeti nabo baraza kubona aya makuru, baravuga ati ya marira yacu aho bigeze amaze guta agaciro, amahanga amaze gusobanukirwa icyo M23 irwanira, amahanga amaze gusobanukirwa impamvu u Rwanda rushyiraho ingamba z'ubwirinzi, amahanga amaze byose kubisobanukirwa. None baduciye amazi bagiye gusinyanya amasezerano n'u Rwanda. Rwanda bamwe bafatiraga ibihano bagira gute? Iki ni ikimenyetso cyerekana ko bataza gukomeza gufatira ibihano u Rwanda mu gihe barubona nk'umufatanyabikorwa mwiza. Reka nkubwire rero u Rwanda mbere gato ko kubwira icyo EU izungukira muri aya masezerano, kuko niyo itanze amafaranga. Reka nkubwire ingaruka biza kugira ku banyarwanda. Aya mafaranga birumvikana gahunda zose zigamije no guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, ubuhinzi n'iki. Tukiri kubijyanye n'ubuhinzi, u Rwanda ruri mu bihugu ibiribwa byahenze kubera nyine ya ntambara yo muri Iran, imwe tujya dukomozaho gakiya gashoboka. Ubuhinzi nibuza kubona imisada, ifumbire, amafumbire, imbuto nziza, biraza kongera ubuhinzi cyangwa se biraza kongera umusaruro n'amatoni asarurwa hirya no hino ku masoko cyangwa se mu mirima. Noneho ku masoko igiciro cy'ibiribwa kize kugabanuka. Iyo ni inyungu ya mbere y'u Rwanda. Umunyarwanda wese uri mu Rwanda arajya nyuma y'ibi ngibi, ingaruka zizabaho azajya kugura ku isoko ibishyimbo bidahenze n'ibindi bihingwa nyine bitahenze, kubera ko ifumbire izaba yaraje ku inkunga y'abanyaburayi. Ikindi imbuto izaba yarabonekeye ku gihe kandi nziza, iturutswe nanone ku inkunga y'abanyaburayi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Icyo ni kimwe. Ikijyanye no guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, turi mu gihe cy'iki, ariko
igihe cy'ihinga kiregereje, mu kwezi kwa 9 ngira ngo abantu benshi bazahinga. Iki gihe rero nicyo gihe cyiza kubera ko ashobora kuzagwa imvura nyinshi. Ngira ngo mwarabyumvise, abantu benshi bo mu bice by'uburengerazuba bakomeje guhura n'imihindagurikire y'ikirere, inkangu zigatwara abantu n'ibyabo. Ngira ngo mwarabyumvise, bamwe bagorwaga no kubona aho bari burari iryo joro, ugasanga bagiye mu bigo by'amashuri, bamwe babonye uduhema, abandi ntatwo babonye. Kubera iki? Amafaranga. Ariko n'ibigo by'ubutabazi nabyo bikabangukira ku gihe bigatabara, ugasanga nyine ni ikibazo. Amafaranga noneho yo guhangana n'imihindagurikire y'igihe azakora iki? Azagura amahema ashobora gutuzwamo abaturage igihe habayeho inkangu, azubaka amatarasi. Ikindi azakora mu kugira ngo barinde ko habaho inkangu, ikindi azakora, azakoreshwa mu kuvura abakomerekejwe n'imihindagurikire y'ikirere. Ibintu nk'ibyo ngibyo bifitanye isano n'imihindagurikire y'ikirere. Rero nkubwira ikintu EU izunguka, cyangwa se uyu muryango utanze aya mafaranga ese uzunguka iki? Ndakwibutsa ko mu buhinzi bashoyemo amafaranga ntabwo azahera, ntabwo azapfa ubusa, kubera ko u Rwanda rufite kawa nyinshi ijyanwa ku masoko kandi ikaba ari nziza cyane y'intoranwa. Kuvuga ngo ikintu EU izunguka, buriya ni imwe mu bakiriya ba mbere bagura ikawa y'u Rwanda n'icyayi cy'u Rwanda. Ikintu bazunguka, icyayi n'igihingwa neza kigasarurwa ku bwinshi, niyo kawa igasarurwa ku bwinshi, bizatuma nigera ku isoko izaba ari nyinshi cyane. Noneho bo bajya kugura, iyo bajya kunywera iwabo bakayigura ku giciro cyo hasi. Ubu nibwo buryo bazagaruza amafaranga yabo. Tuvuge niba icyayi runaka, ingano runaka guraga yenda nk'amadolari 5 n'urugero, niba batanze inkunga ingana gutya ikagenda igafasha icyayi kugira ngo kirusheho kongera umusaruro, ikintu kizabaho bazaza basanga icyayi cyabaye cyinshi ku isoko, bahita bakiguraho ku madolari 3, ya yandi abiri asaguka ku giciro bari kuguraho. Bizatuma niyo bazagaruza bakongera bakagaruza aya mafaranga bafite, ndetse kandi bazanunguka birushijeho. Ni ukuvuga ngo ari u Rwanda ruzabyungukiramo na EU izabyungukiramo. Ureke gisigeti wirirwa ugira ubusa we na Therese Kayikwamba Wagner, yako wa mudamu mwaramwumvise n'amarira ye ya hato na hato, buri kanya buri gihugu cyose agezemo barazengurutse basabira ibihano u Rwanda. Ariko ikigaragaza ko bya bihano bimaze gucibwa amazi n'abagomba kubitanga bamaze kubusobanukirwa, kandi no kubona ko bya bihano bitari ngombwa bitazanarangiza intambara yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahubwo bahinduye umuvuno, baje mu nzira y'ubucuruzi ubacuruzanya n'igihugu cy'u Rwanda, kuko nicyo bari kubonamo inyungu. Kongo irimo intambara, ntabwo babasha gucuruzanya nayo byoroshye. Aya niyo makuru rero twaba tubafitiye muri iri joro, cyangwa se muri iki kigoroba cyo ku itariki 4 z'ukwezi kwa 8, akaba ku munsi wa 2 w'icyumweru. Mu gitondo araza kuba ari ku wa 3, kandi araza kuba ari ku itariki 5. Nabwo turaza kubana no mu yandi makuru aza kuba agezweho. Niba wakanze like, wakoze cyangwa se warakoze subscribe, uko yikorwaho rimwe ugahita ufungura n'akazogera, biroshye ko tuza kubana mu kiganiro cya mu gitondo. Kandi ndakwifuriza no kugira amahoro y'Imana.